Kugaruka muri iki cyumweru. Ibibazo by'umutoza bigeze he kare? Nizanduru ahantu ubundi. Rayon Sports ifite ibibazo by'umutoza, ifite ibisubizo by'umutoza. Biri he? Umutoza yasinyereye azayitoza, siko bimeze. Ariko ngo arerekanwe uyu munsi. Arerekanwa, aratoza, nta Uyu kibazo munsi gihari. rwose. Gusa ngo Kiyovu yari yasabye ko bakomeza ibiganiro, bakabanza bakabikura mu nzira mbere yo kugira sindamenya uko bimeze, ariko simbona ikimuhagarika. Kiyovu iremera kuganira se? Ibiganiro by'iki se? Byo kubishyura andi mafaranga? Hari Byo kuba kuganira se bagashaka bigeze bahagarika? umutoza. Rero Kiyovu iravuga iti: "Ibyo Rayon iguha byose turabiguha, tunarenzeho." Kiyovu irabikurayo. Aya, ariko Cyane. Kiyovu aka kanya David arayaguha. Cyane. Ihangana ni ikintu kibi, bivuga ngo amafaranga yabuze muri Kiyovu iteka ryose uba yabonetse. Turayaguha. Hari ingingo bamara igihe ntibigeze bamwongera amasezerano ngo bavuge bati aradufashije, kuko ikinabafilisitira Kiyovu uyu munsi, ibintu byose bya Kiyovu uyu munsi baragiye babyubakira Kuri hari ingingo. babidodera kuri hari ingingo. Ni ukuvuga ngo abakinnyi niwe muntu ubametireza, baravuga bati biragoye ko twakina adahari imikino isigaye. Naho rero hari ikibazo mu by'ukuri, intambara zirimo kugeraho abantu bandikira za FERWAFA bagira, urimo uribaza ni iziki? Njye ni nibwo bwa mbere nabonye mu mateka. Ni iziki rero abantu Umutoza, bazi ko, ariko uzi ko barwanira umutoza. Ibintu byo mu Rwanda Ariko njye mfashe zombi, njye byo mfashe guhangana. zombi. Kare kamubwire icyo mbitekerezaho ntabogamye rwose, siko ninjye munyamakuru mu Rwanda utabogama. No ku isi, si mu Rwanda. Utajya ugira uruhande na rumwe abogamiraho. Si mu Rwanda gusa. Yego. Nambaye uruhu rw'umunyamakuru utabogama, nibyo, ku isi yose tubona abatoza bahindura amakipe hagati muri saison bakagenda, sibyo? Ariko ekipi irekuye umutoza itabyifuzaga ifata defense imeze gute? Ntabwo twemera kurekura umutoza hagati muri saison tugifite intego zo kugeraho. Ibyo ni ibintu biri normal. Bakavuga ngo rero niba umutoza, ubwo niba usigaje gufata icyemezo, namaramaje ndashaka kugenda. Niyo umutoza yamaramaje ashaka kugenda, habaho obligation ku bijyanye n'ibikubiye mu masezerano. Niba ngo nicyo kintu cya nyuma kiba gishoboka, bamwereka amasezerano, bakavuga ngo kwamaramaje kugenda, twe turacyakwifuza, niba hari n'ibindi wifuza utubwire tubiguhe, ariko turacyakwifuza. Ariko niba wamaramaje kugenda, dore contrat, dore icyo bisaba kugira ngo usese amasezerano. Kuri iyo level yo gusesa amasezerano rero niho bigeze ubu ngubu. Amasezerano, Rayon irasabwa iki? Hari ingingo arasabwa iki? Kuko ibyo biramutse byubahirijwe, nta kipe yemerewe kuvuga ngo ntuzagenda. Ibyo nta kipe igira ubwo burenganzira, kuko ntushobora kugura umuntu ngo umugire, ntabwo aba ari uwawe, umuntu arigenga nyine. Cyane. N'umukinnyi yamaramaje adashaka gukinira. Ibyo wavuze rero kuva kare, ibyo usorejeho, habaho obligation. urabivuguruza. Ibyo usorejeho, ntabwo ku isi mu mupira w'amaguru habaho mercato y'abatoza. Ntayibo. Uzi impamvu? Ibyo ndabizi. Uzi impamvu hataba mercato? Njye icyo navuze ubwo ndi Ni ukubera ko icyo navuze ubwo ndi kuvuguruza. Njye navuze ngo ekipe umutoza ushaka kugenda, ekipe yakiniraga, yatozaga, icyo ikora niba itashaka kumurekura, ifata defense kugira ngo babashe kumupersuada hagume. Ntabwo ifata defense yo kumurega muri FA. Oya, ntabwo ifata defense yo Ntabwo ifata kumurega. defense yo Bamurega. yo kumurega mu rukiko. Bamurega, umva icyo bamurega. Umva icyo bamurega. Aramutse adakurikije ibisabwa ngo agende, amasezerano se ni iki? Umva icyo Icyo urega. icyo bivuze rero. Aho ni mu gihe nicyo bita à l'amiable, sibyo? Wowe Bruno Ferry ni urugero, ntabwo tugushaka, ariko ntitunashaka intambara, dufite ibirego bya badafe, dufite ibya Rotifi tutarakemura. Tugomba gutandukana neza. Ntidukeneye ibindi bibazo, sibyo? Ku bw'iyo mpamvu dukeneye kuganira, tugatandukana ku bwumvikane, ukadusinyira. Aho ni ku mutoza urendeziraba. Ubwo Udakenewe. Ni mu gihe umutoza utamushaka. Same story kuri Bruno Ferry. Iyo ajya muri Rayon Sports akababwira ati simbashaka, sibyo, ndashaka ko dutandukana. Ari ubyivugiye. Ari we ubyivugiye. Ubwo dufate case hari ingingo, tuyigereranye n'iya Bruno Ferry, sibyo? Ndumva ntashaka gukomeza gutoza Rayon Sports, ndashaka ko dutandukana. Ariko reka aba igeze ute imushaka ishaka Rayon kumugabanya. ikaba imushaka. Hari kuba Rayon ikibazo. Rayon icyo ari kuba ni iki? Rayon iravuga iti: "Ok, usigaje amezi 2. 2." Ariko Bruno turacyagukeneye, dore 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 Kiyovu iraguha, ni urugero, Wenda agiye muri ikipe Kiyovu. ugiyemo, wenda agiye muri Kiyovu. Kiyovu irashaka kuguhangaye, sibyo? Dore turakongerera, turagukubira kabiri. Oya, hari Sibyo? icyo twakora Ni urugero. ngo hagume. Hari icyo twakora, sibyo? Turagukubira kabiri, turaguha igihe kirekire, turashyiramo clause ziguporoteja, ibintu nk'ibyo byose bituma ba comfortable, akavuga ati: "Ok, ibi munyemereye biraruta offre y'ahandi." Ni akagiye. Nakagiye kubw'iyo mpamvu ndakomeza. Hari ingingo yicaranye na Kiyovu, sibyo? Arababwiye ati: "Nyabona twarakoranye kandi neza, sinifuza gutandukana nabi." Nabi. Ni nayo mpamvu nagarutse muri Kiyovu, narayikoze mbere, ndagaruka. Reka tuganire. Namenye ko yanayifashije muri bya bihano. Gute? Ni ukuvuga ngo yafashije Kiyovu cya gihe CAF yagomba kuyikuriraho ibihano, idafite amafaranga yo kumwishyura, ngo yayisinyiye ko yamwishyuye. Yemeye gusinya ko ko yamwishyuye. Yamwishyuye kandi yari yarayireze. Kandi yari yarayeze, dore kugira ngo CAF ibakurireho yohereze ibihano. Kiyovu. Ni ukuvuga ngo twabanye neza, dukorana neza, mbonye indi chance, mbona yaba nziza kurushaho kuri jyewe, kuri kariyeri. Guhembwa neza kurusha Kiyovu. Guhembwa neza aho Kiyovu yaravugaga ati: "Ibyo baguha bitubwire natwe tubikore." Cyane. Ariko ikipe aravuga ati: ibikombe. "Ndabona hari amahirwe yo gusohoka kandi ndashaka gusohoka nkatoza amarushanwa." Nkeneye gutoza Nyafurika. amakipe yo hanze. Amakipe yo hanze Ndabona niyo hakiri yabona. amahirwe yo gutwara shampiyona, kandi icyo kintu cyo kuvuga ngo ngiye ntwara ibikombe by'amahoro, ndashaka nacyo ko kigomba kuvaho, urumva? Uwo mwambaro ashaka Uwo kuyambara. mwambaro ndashaka kuwiyambura, ndashaka guhatanira igikombe cya shampiyona. Ni byiza, icyo cyifuzo afite ni cyiza. Urumva? So ndabona Ariko nawe ubwawe numva ushidikanya uti gukuraho arindwi biragoye. Biragoye ariko Biragoye. birashoboka. Na cumi n'angahe yavuyeho, nta Na kidashoboka. 14 bayakuyeho. Birashoboka mu mibare. Hari kera. Roberto yakuyeho 14. Urumva byose birashoboka. We rero kuri babona bishoboka. Icyo kintu uvuze cya mbere cyoroshye. Rayon Sport ifite amahirwe menshi yo gusohoka, si ngombwa mu gikombe cya shampiyona. Kujya finali cy'amahoro byonyine, izasohoka. Uzasohoka. Nasohoka akajya mu matsinda, cyane ko hari ingingo genda ndamwizera kuri iki kintu yo gukuranwamo. Hari ingingo nk'aya mahirwe ya Rutifu nubwo harimo rwaserera, ariko n'umutoza nawe ntiyari urwego rwa Rayon Sport. Iriya Singida hari ingingo yari kuyikuramo. Cyane cyane. Rwose tutitaye ngo Rayon ifite abakinnyi bakeya, ku mutoza uzi gukuranwamo cyangwa Kasambongo yari gukuramo Singida, abantu bakomerwa, bagatangara. Kuri icyo rero, ndashaka gutoza amakipe yo hanze. Uzayatoza ute? Ni uko uzasohoka, Uko uzasohoka. ugakora ikintu gikomeye bigatuma amakipe akomeye. Rero mbonye amahirwe, mureke dutandukane neza. Neza. Kuko gutoza Kiyovu ni ugutoza nyine ibyuma bisanzwe. Hari ingingo bimaze kwanga, we afata icyemezo cyo kugira gute? Cyo gusesa amasezerano. Ariko yabanje kubicaza, babwiza Babanje kubiganiraho nabo baranga, aravuga: "Ok." Iyo byanze rero gutandukana neza, Wasanga barahamagaye wabonanye. No abanyamategeko be baramubwiye bati Wasanga baragishije, umupira wacu turawuzi. Nawe harimo akaboko. Iyi rwaserera zose uba wumva ngo ubiri inyuma ngo ni umwe. Gacuriro. Ariko buriya koko nibyo, turekure hari ingingo ajye muri Rayon. Oya, ni mu binanize, mu bihagarike, ni urugero ntanzi, sinigeze Urumva? N'ubundi usanga ari ibintu nk'ibyo. Ariko Karenzi, njyewe Usanga ikintu ari ibintu nabajije nk'ibyo, ko ntubona njyewe hari ikintu nabajije cyakabaye gisobanutse. Reka ngusubize. Contrat igira Reka obligation. ngusubize, reka ngusubize. Kugira ngo hari ingingo agiye muri Rayon, agomba kuba akiri muri contrat. Obligation ni kimwe ku batoza. None se reka nkubaze? Uyu munsi perezida wa Kiyovu abyutse akavuga ati: "Sinishimiye umusaruro wa hari ingingo," akamwirukana, hakurikiraho iki? Igikurikira, Hari ingingo yanga kugenda. Hari ingingo Yanga ntabwo kugenda. wakwirukana mu birungo bigumemo. Aha. Hari ingingo asaba Ramovic igenerwa n'amasezerano, babimwima akabarega. Nibyo Kiyovu yakabaye Kagira Imana, gukora. kagira Kuvuga ngo Imana. perezida akora iki? Hari ingingo Ramovic bigenze bite? muri contrat y'icyo ziba zimeze. Yanze ko Hari perezida ingingo yajya mu myitozo. twumvikanye ko None perezida akoze iki? wowe nugenda, Go. niwica contrat, uzubahiriza ibikubiye mu masezerano. Ujya kure ibyo. Turagusaba kwishyura amezi yari asigaye, kuko natwe twari kuyakwishyura, si byose. Hari ingingo turagusaba gukurikiza ibiri mu masezerano. Erega nanjye iyo baruwa nigeze kuyandikirwa. Nigeze gusesa amasezerano, ntegekwa gukurikiza ibikubiye mu masezerano. Amafaranga nteye kuzahembwa, ntegetswe kuyishyura kandi ntarayahembwa kubera ko nsheshe amasezerano. Ibyo ni ibintu bisanzwe. None Kiyovu yumva ikindi kintu ikwiye guhabwa ari iki, usibye hari ingingo kuba yakwemera gukurikiza ayo masezerano? Iyo Kiyovu Bene, hari ikivuga, ingingo Kiyovu arabyemera. ikivuga, urumva, amakuru numvise, ibyo yandikiye FERWAFA, yaravuze ngo uyu ni umutoza utoza ikipe duhataniye shampiyona, turi muri course, none arimo arava mu ikipe yacu akajya mu ikipe duhataniye iturusha amanota Si uburenganzira se Urumva? mu gihe Reka twumve, reka twumve. Urumva, ntabwo twumva uburyo asesa amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko akajya mu ikipe duhataniye shampiyona. Ariko FERWAFA yo iri kiriya. Bunyuranyije n'amategeko gusa. Ibyo twebwe ntabwo tugira igihe cy'abakinnyi cy'igura n'igurisha cy'abatoza. Cy'abatoza, reka reka. Umutoza afite uburenganzira bwo kuva aho ari no Cyane rwose. Afite uburenganzira, ategetswe kubahiriza amasezerano, ariko iyo atayubahirije, niyo mpamvu habaho urubanza, utsinze akishyura. Cyane ubwo None se niba Yes. Kiyovu yemewe n'abantu bazi umupira, sorry kuguca mu ijambo, itekereza ko ari iki kiyiha uburenganzira bwo guhagarika transfer y'umutoza? Umutoza ntabwo yandikwa muri system bino by'abakinnyi, ntabwo Ni abayibeshya nyine. None ateka Abayibwira hano tuzamwitambika muri Niba afite FERWAFA no gutesha umutwe. Niba David uyobora Kiyovu, ntibishobora ngo nabanuru ngo nabande ngo nibo bakongeza. Niba David hari agakeregeshwa afite nibura ku mupira, niba hari igitekerezo afite ku mupira w'amaguru, ikintu cyonyine cyahagarika hari ingingo kujya muri ekipe yifuza ni uko yaba atemera gukurikiza obligation ziri muri contrat gusa. None niba byemera, ni uwuhe muntu wabinjiye mu bwonko akabeshya ko hari ikindi kintu bakora bagakumira hari ingingo kujya muri Rayon? Ngo umutoza nawe ngo asaba licence muri FERWAFA, ngo ntayo bazamuha, ibintu biri aho byo Umupira wacu waragowe. Ariko na Robe, Bishinga batazi bya amategeko. sabotage biri aho Ekipe ya Sporting Tekereza yanze kwibaza. gutanga, buri yanga gutanga Ruben Amorim. Bari bamwimanye. Baramwimanye. Ruben Amorim yumvikana Man U, araforosa. Icyabaye, Man U yishyuye amafaranga, obligation ziri muri contrat. Rore mu bintu hari ingingo yandikiye Nicyo Kiyovu. cyabaye kuri Alonso wajya muri Real Madrid. Hari ingingo ibyo yandikiye Kwishyura. Kiyovu, yandikiye Kiyovu kumenya ko atashakaga bras de fer. Yaramwandikiye ati: "Nshesha amasezerano ku mpamvu zanjye Bwite. kandi niteguye kwishyura amezi 2 yari asigaye kugira ngo contrat Nk'uko contrat Nta yindi nzira ihari. Ntiyigeze avuga ngo nsheshe kubera ko ntahemberwa igihe, kubera ko ntahembwa neza. Impamvu ze bwite. Ni impamvu zanjye bwite kandi Izo rero ndishyura. barazuba. Kandi niteguye kwishyura amezi 2 yanjye yarasize. Mwene se wakora. Yes. Ndishyura. Ubwo se Kiyovu. Kiyovu Ariko ngo abantu ngo bararega Bashaka iki? ngo bararega muri FERWAFA. Kandi Bari yasize ku umutoza mpamvu ariko ze bari bwite. gutandukana n'ikipe. N'umukinnyi aho bigeze Nase ubu. aramutse arwaye ntiyagenda? N'umukinnyi ubu. Aramutse arwaye ntiyagenda? Ahubwo niba ari ibyo, ntagenda atanabishyuye ayo mezi 2, hasigara urubanza. Bazamurege. Hari ikindi se? Urubanza. Nabyo ni urubanza. Uragenda. Niba Kiyovu itabishaka, Hari ingingo nta wegenda barebe. Urumva, Kiyovu ibyo Mujye mu yakoraga, rubanza. yavuga ngo muri contrat harimo ko ugomba kutumenyesha iminsi 15 mbere, urumva? Iyo bayikurikije. Ibyo mu gihe atayitanze, urwo ni urundi rubanza. Sibyo? Genda urege. Uzamurega ko yasheshe Genda urege amasezerano cyane. mu buryo bunyuranyije No, n'amategeko, atatanze atatanze Ibyo se préavis. bifite imbaraga ahubwo? Urumva? Nabyo bigira Yakumenyesheje. Byagira Ni imbaraga. amategeko, ni amategeko. Byagira imbaraga iminsi 15 utayitanze, ariko ubu Ariko ari muri Kiyovu Rayon nyine. ikeneye kujya kuregera amezi 2, kuko niyo yatsinda, tuvuge ko utsinze, n'ubundi niyo amezi 2 bakwishyura. Bazakwishyura nyine muri Sibyo? Ferwafa. Bavuga ngo uyu muntu yasheshe amasezerano mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ni ukwishyura. Ubundi Nta kindi gihano, nta kindi gihano. Obligation zikurikira kwica amasezerano ni ukugutegeka kwishyura ibyari mu masezerano, kuko iminsi 15 zikivuze. Ubundi iyo utanze 15 bakayikwemerera kuyikora iyo préavis, ntabwo bakwishyuza obligation ziri mu masezerano. Cyane. Kwari ukugira ngo bitegure kugusimbuza undi, sibyo? Bityo iyo bagusimbuje undi, ntabwo bagusaba kubaha amafaranga amafaranga, kuko babonye undi mutoza mu gihe gikwiye. Ni nk'umukozi mu kazi bisanzwe. Aho rero kutababwira mu minsi 15 nibyo bizanamo ya masezerano yari asigaye, bakagutegeka kwishyura, kuko wabarishije nabi, watumye bashaka undi mutoza ku gitutu. Bityo iyo bazamuhemba, bazayakura mu yawe. Oya, abayovu Icyo n'abafana ba Kiyovu nta kibazo bafite. Bavuga bati hari ingingo yaradutoje, ni byiza byadukoreye, yarabikoze. Rwose. Ntitubona n'icyo tumurwaniramo. Ahubwo Kiyovu Sport. Ariko ababiri inyuma ntiwamenya mu by'ukuri n'umukinnyi ari umukinnyi. Ariko se tumurekure? N'umukinnyi ntabwo bakimufana. Ajya muri Rayon. Tumurekure ajya muri Rayon. Alexander Oya, Isaac oya, ni mu yarakoresheje arasohoka aragenda ajya Oya, muri ni mu Liverpool. munanizi yo kugenda. Wewe umukinnyi Faisal se ntari muri Azam, yagiye se yanga ibishaka? Oya, Fayitoto. Perezida w'igihugu Si ibintu bisanzwe, ni umukinnyi. Niwe wakemuye ikibazo. Ni umuntu none se tuvuge ko Samiya niwe ubu se wakemuye. Kiyovu Kandi mu masezerano ye harimo ko ni contract ye, harimo ko 100 000,000 nazitanga kipe yamukenera ni 100 000,000, ayishyira kuri konti nguye. Ngoya. Ariko hari ingingo rero. Masezerano. Birangije. Hari umuntu umpaye aka extrait muri contrat, hari ingingo yasinye. Oh, izo contrat ntaho zihuriye. Ntazigure kandi ari Ibyo rero narayisomye. Reka nkabasomere. Narayibonye. Ngasomere abadukurikiye mu ngingo ya gatanu y'amasezerano. Ahubwo uribaza kuki abatoza basinya contrat? Ubundi mategeko y'umurimo ntabwo ibintu bibamo. Baravuga ngo kutagira andi masezerano yo gutoza akora, ingingo ya gatanu: umutoza abujijwe kugira andi masezerano akora aya akirimo. Hari ayo yakoze se? Ehe, icyo ni icya Yabanje kuyasesa. Yabanje gusesa. Yarabandikiye. Yaba mu gihugu Asesa. cyangwa hanze y'igihugu. Bakarakomeza: hadakurikijwe amategeko agenga ihererekanya ry'abakinnyi n'abatoza ya FERWAFA cyangwa FIFA, ikipe isabwa kwegera Kiyovu mbere yo kwegera umutoza ugifite amasezerano. Nta masezerano Ariko icyo yari gihe afite. Ni igihe nyine oya, icyo umutoza gihe ni igihe ari agifite. ikipe yatanze offer yo kugura umutoza. Oro ni umutoza ushaka kuva muri We yarasezeye. yabihiwe n'akazi. Kandi nta masezerano. Ntashaka kuyikorera ku Cyane. buhinzi bwiza. Nta masezerano Ibi y'ubuzima. biratandukanye. Nta masezerano y'ubuzima bwose. Kiyovu ifite ubusabe bwa Rayon bwo kuvuga ngo mwaduhaye hari ingingo. Oh, yereka. Hari ingingo yasheshe amasezerano. Kugeza uyu munsi ubu. Ah, hari mukataba se wabonye wa Rayon? Hari amasezerano ya Rayon wabonye yasinye atarasesa? Ntayo. Ntayo. Ariko arashaka kuva mu Rero abana ni ibintu biba biri aho bya no, sinabona n'ikintu. Nta cyahoze. Hari inyuma ashobora no kujya muri Rayon bikanga. Ntatangiza imyitozo uyu munsi se? Ntatangiza imyitozo uyu munsi? Ndibaza ari uyu munsi nta Nta gihe. Ko gihinduka. hari ingingo ngomba gutangira akazi uyu Ariko munsi. uziko nkurikije ibi bintu. Nubwo bataramwe. Ubu tuvugana ngo ari mu nama n'abatoza bazamwungiriza. Ubwo ari kumwe na ba Cyane rwose. Sasha, ba Romami. Abdala ngo arimo aramuhuza na staff. Bari kubibereka ati Saa 9 abafana baba bari mu Nzove. Saa 9 abafana baba bareba bajya gukora imyitozo. Ikipe ya Kiyovu Sport rero muri iki gitondo n'ubundi yakoze imyitozo, ariko bategereje hari ingingo. Baravuga bati hari ingingo, mbe mugabo waze hari ingingo, akaba atigeze akandagira aho Kiyovu Sport yakoreraga imyitozo. Ahubwo nk'uko bisanzwe cyangwa se nk'uko byagomba kuba, imyitozo yakoreshejwe n'uwitwa Sebarera Hariri, akaba afatwa nk'umutoza wungirije mu ikipe ya Kiyovu Sport. Bisobanuye ko mu by'ukuri hari ingingo yamaze gufata icyemezo kidasubiraho. Nk'uko rero tugiye kubigaruka kuri Murera, ashobora kuza kugaruka nako aragaragara, nanjye rero kuvuga ngo ashobora, aragaragara mu myitozo ya Rayon Sport iri bukorwe nimugoroba. Bamwita Sebarire. Efuremu, umwuka uri Sebarera mu Nzove uramutegereje abafana. Saa 9. Ese ubabwire mbere yo kujya ku Mavubi bikozeyo. Rayon Sport iratangira saa 9, irasubukura kuko ejo byari ikiruhuko nk'uko twari twabibabwiye. Iriya minsi yindi basubukuye kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu ni Romami wakoresheje. Kuwa kane muri gym, kuwa gatanu no kuwa gatandatu mu Nzove bakora mu gitondo. Ariko ubwo byihinduye kuko nimugoroba ngo nicyo cyifuzo cye gukora nimugoroba, kubera ngo zimwe muri match ziba nimugoroba, rimwe na rimwe ugasanga umukinnyi yarangije imyitozo saa 5, azakina saa 4 ejo cyangwa saa 1, ngo harimo igihe kirekire. Rayon Sport itangiye, ariko ifite mu mutwe wayo hari ingingo Francis Christian Mbaya. Uyu munsi ashobora kudakoresha, akabanza akareba ibya Kiyovu kuko baracyacengana Rayon Sport hari ingingo nako na Kiyovu. Rayon Sport yo iragaramye, ariko hari ibyo hari ingingo abwira Rayon Sport: reka ndebe aho bigana, reka ndebe y'amezi 2 Kiyovu Sport indimo, ese iraza kwemera yo nyiha? Ese ayo mezi 2 baratanguranwa bayame? Buretse utararengaho. Ukwezi kwa kabiri tayari kwamaze kwinaga kuri konti ya hari ingingo. Kiyovu yavuze ko yayadepoje, ariko ntabwo hari ingingo arayabona. Ahubwo hari ingingo ngo nawe ashobora kuyasubiza, ngo akayasubiza aho yaturutse Mu ahembwe. gihe rero hari ingingo yayabona, Amafaranga, umutoza yasubiza. Ndabizi. ategereje kuyabona ngo ayasubize, kuko ni ibirarane bamurimo, ni amafaranga yakoreye. Kocha, usifanye kosa. Ayo mafaranga biraza kuba bigaragaza ko Kiyovu yadepoje amezi 2 icyarimwe. Ubwo yari yakererewe, hari ingingo abishyure, abereke ko yari yarasezeye mbere nta gihindutse, atangiza imyitozo tariki 1 Mata 2026. Ubwo ni kuwa gatatu. Kumwe kwagezeho, ariko kumwe ni kumwe rega bamwishyuye kumwe. Ko mu mushuka ngo yasubize se? Bamubwiye ko badepoje. None se warya amafaranga kandi waranditse usezera? Erega ingingo irengera hari ingingo ni aya mezi 2. None se ntiharimo ikirarane nyine? Nyine ingingo irengera hari ingingo. Ni uko baramaze amezi 2 ni batamuhemba. Ukuba baramaze amezi 2 batamuhemba. Ariko si uku kurangira kubera ryari? ko Ndabaza, uku Ibyo byo kurangira ryari? arabyemerewe. Kubera ko mu byo mu biri muri kontaro ni uko ikipe yifuza hari ingingo igomba kuvugana na Kiyovu, kandi hari ingingo agomba gutanga préavis ya 15 jours. Mu gusezera rero yirinze gutanga préavis ngo hagati aho ngaho muri iyo préavis Kiyovu idahita imwishyura. Ndavuga ahubwo asezera arekarama uburenganzira bwe. Amezi 2 arangira ryari? Nicyo mbaza, kugira ngo byuzure ko wenda bivuga ko ikipe runaka irimo umuntu amezi 2. Ubu turi mu kwezi kwa gatatu, wenda sinzi itariki. Hari ingingo yanditse mu masezerano azahemberwaho ntarengwa, niyo ahari akaba ideterimina umunsi wa nyuma w'amezi 2. Wasanga ahembwa resenge. Rayon Sport yajyaga icungana na Mabure, urabyibuka Mabure ayirega? Yajyaga icungana na Mabure kugira ngo atajya kuyirega, yahengera biragiye kuzura ikaba yo tayari kumwe. Erega Leonida, abantu benshi hari igihe bahuza amezi, ugasanga Leonidas yatangiye akazi tariki 20, kuri 30 agahita ahemberwa rimwe n'abandi, cyangwa 28, bakamuhemba iminsi yakoze cyangwa bakamuhemba n'uko kwezi. Ariko buriya hari abantu baba bahembwa kuri 5, bahembwa kuri 10, bahembwa kuri 20, ariko ukwezi kwabo kurangira. Buriya urugero muri Gasogi, ngo nta muntu ujya uvuga ngo maze amezi 2 ntahembwa ngo abihuze n'undi. Reka da, wowe uba uhembwa ku ya mbere, undi ahembwa kuri 20. Buri wese ajya kurekaramo. Buri wese agira itariki ye. Nyamara hari kugira ngo bazahuze. Hari ikipe nigeze kuvuga nti namenye amakuru ko yahembye batanu, kandi mu bakinnyi bo ubwabo aribo babyibwiraniye. Umwe yaraje nk'uko naza nkabaza Leonidas Serunda, Wabonye aka message? wayabonye se? Akambwira ati wapi, atari kujye nahembwe. Hoya, twebwe hoya, hari aho nigeze gukora, ariko si mu itangazamakuru. Umukoresha yamaraga kuyampa akanyuza mu wundi muryango, mu muryango mbese ku buryo ntahita mpura n'abandi bari mu yindi salle b'abakozi yakagombye kuba bamwishyuza. Akamera nk'uko burifinze. Akamera nk'uburifinze, akavuga ati wowe nyonyomba ndayagukabukiye. No muri Gasogi nuko bimeze fure. Oya, ntabwo byashoboka. Oya, Gasogi niba usinye le 7, amakuru mperuka, uhembwa le 7. Buri muntu agira itariki ye nyine. Niba warasinye 12, uhembwa kuri 12. Iyi rero ni intambara. N'ubundi ntacyo wabura. Ni intambara n'ubundi itari burangire. N'ubundi Rayon Sport na hari ingingo nibashaka bave mu biro, kuko uyu munsi bari kubirangiza bakumvikana. Nibashaka bave mu biro, bave mu kwihisha, ajye gukoresha imyitozo, Kiyovu imurege, Bajye mu yishyure cyangwa bajye mu manza cyangwa se bamuhagarike. Kuko birarangira Rayon Sport ibihombeyemo. Kumuhagarika se birimo gutinda. Amategeko avuga iki? Amategeko Ko nyine ibyo twavuze ayo mu Rwanda, sinzi niba hari icyo avuga. Aya ntibumvikana. Aya, ariko sinzi ko banamuhagarika bamubuza ngo ntujye gutoza ahandi. Babikore amicably, kuko hari ingingo None se ku rundi ruhande. byagenda bite fure? Niba Haba hari ibiri niba muri- atagishaka Kiyovu, n'amasezerano y'umurimo. Audace Ciringa. Kumuzitira. Mwajya mu by'imirimo se, mwajya mu masezerano y'urukiko? Leonida. Ariko Rayon Sport ikaba yatangiye kwikanga ko ibyo bintu atari Kiyovu iri kubikora. Oya, cyane bya bindi byanyu muhora Ayo makuru nyakuye nayakuye muri Rayon. None se hitima Rayon Sport ihora umutoza yikanga. ni uwa Kiyovu, ni bya bindi abantu bazana urwitwaza igikombe kibura bagatangira Kuvuga ngo kugira ahantu ngo si byo yagenze. Ngo Umutoza si uwa Kiyovu ngo si itari kwifuza ko hari ingingo yajya muri Rayon. Oya, buretse tuganire, umutoza ni uwande? Ni uwa Kiyovu. Umutoza ni uwa Kiyovu. Ni umukozi wa Kiyovu. Erega na Rutsiro iyo tuyishinja ngo yatanze amanota ibikivumwe, amanota yatanze ni Ibyo ayayo. akora bifitiye akamaro ndi si Kiyovu. None undi wundi wajya None se kuzamo Rutsiro yaba ari uwo? Rutsiro ijya gutanga amanota byari bifitiye nde wundi akamaro? Birahabanye. Niko oya, birahabanye. Oya, ibyo jya wemera ko Ni bibamo. Ni za speculation Ese kuki z'abantu. batuvuga ko Kiyovu ari uburenganzira Bwayo. bwayo gukomeza Oya, ni n'uburenganzira bwayo no Iyo gukomeza ntikeneye kurega. kuba ni uwa kane, ntikeneye kuba iya kane. Oya, Yaba iya kane se umutoza wayo ari kugenda nyine. Ibyo biri mu- Leonidas, biri muri biratudindiza cyane. Mureke dusohose, dushimire abantu bose twabanye rero uyu munsi kandi ngo biba mu ngeri zose. Twigire muri Stade Amahoro, tujye muri Stade Amahoro gufana Turebe Amavubi. niba atanatungurana agakoresho Agakoresho uyu uyu munsi. munsi. Ariko ubundi gahunda ni uko ari yambwiraga ko ngo Kuna abantu bavuga ariko ngo wa gatatu. ngo Kenisi ngo ibintu ari gukora ngo ntabwo Ngo ntabwo ari we wa ngo ntabwo ngo afite backup. Ninde se? Ikipe si iye. Umuntu Oya, amugira inama yo kwiteza amata. None se Oya, ibyo bintu biragora kubipuruva, ariko nanone namwe ntimubice amazi ko bitabaho. Ese Rayon Ako Sport, karumbu oya, se ese Rayon tugasiga- Sport Ntimubice Rayon amazi. Sport yikoze ibintu Leonidas, biba ari nde uri kuyikoresha? Leonidas, ndahita nzana Iyo ingero ninde? Nacyo tukirebe. Ndahita Oya, nzana mureke dusoze. Leonidas, ndahita nzana ingero zawe. Biba ari nde uri kuyikoresha? Ndahita nzana ingero Efuremu, zawe, Efuremu. rumwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, uvuga ngo siwe, siwe, siwe. Uzazane ejo. Admissions event and meet India.